Juti mudukurike bakunzi ba RECP Info twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze tunabashimira ko mukomeje kubana natwe muri iyi minsi twabagejejeho ikiganiro tugaruka ku bijyanye no kurebera hamwe niba abari ku butegetsi abayobozi b'u Rwanda ibikorwa bijyanye na politiki yabo niba bihura n'imvugo. Hanyuma kandi twanarebye ibyo bikorwa bigaragarira muri politiki yo muri iki gihe ingaruka zibanze bigira cyane cyane ku baturage, ariko abatumirwa tunababaza niba izo ngaruka zigarukira gusa ku baturage, abategetsi bakaba babibwira yuko bitazabagiraho ingaruka. Ibyo ngibyo bishaka kuvuga ko buri wese amenye ko imitegekere mibi ishobora kugira ingaruka, ntibigarukire gusa ku baturage ahubwo bikaba byagarukira no kubatuma izo ngaruka mbi ziza ku baturage ko nabo zishobora kubageraho, wenda byatuma abantu basubiza agati impembero bakaba bagira icyo bakosora. Uyu munsi tugiye kureba mu by'ukuri icyatuma ibintu bitagenda neza bikosorwa, byagenda bite kugira ngo bikosorwe. Ese niba n'abantu banangiye umutima nta byakorwa ngo bibavane kwizima, ariko cyane cyane hakorwa iki ngo niba hari n'ibikosowe bikosorwe nta ubiguyemo? Ikindi kibazo abantu bashobora kwibaza bakanagisubiza, ese haracyari kare ngo u Rwanda rugira abayobozi nyabo? Abatumirwa bacu rero nabo mwabonye ubushize twongeye kubashimira rwose ko bakomeje kubana natwe kugira ngo dukomereze nyine kuri iyo ngingo igomba kuzuza ziriye ebyiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turi kumwe na Celestin Nsengiyumva, twongeye kugusuhuza, turizera ko mumeze neza hakurya y'amazi, hakurya ya Atlantique. Ya hakurya ya Atlantique tumeze neza, bimeze neza hano. Abaye mbashimiye ko kumvira muri iki kiganiro, kandi nkaba nizeye ko turi kugira ikiganiro cyiza. Thank you. Ya urakoze cyane. Aho muri Amerika hari aho twigeze kuganira, noneho ndamubaza nti se ukumbuye u Rwanda? Ati ndahakumbuye. Ati njye mpaheruka mbere ya 1994. Uwe mbese mbere ya genocide nibwo haheruka mu Rwanda? Urumva ko mperuka yo mu kwezi kwa mbere 94. Ah, nawe nuko byari bishyushye cyane mu kwezi kwa mbere. Birimo biganisha nyine muri biriya byabaye mu kwa kane. Ya urumva ko igihe cyose haba imirindi y'ibigiye kuba, iyo mirindi iba n'ubungubu mu Rwanda irumvikana, imirindi y'ibiri imbere byenda kuzaba. Wari warabiketse? Ya rwose urumva ko nawe uri mu barukumbuye, n'umaze umwaka umwe atarugezemo abarukumbuye kubera kurukunda. Ibyo niko bimeze ku banyarwanda bose bari hanze. Hano mu Faransa hari Athanase Ndoutiye uri Dijon, ni mu majyepfo y'Uburasirazuba. Mumeze neza hakurya aho Athanase? Mikoro yawe irafunze. Yetu dijo tumeze neza, haracyari akazuba batangiye gukonja ariko sava. Mukomere. Didas Gasana uri Athanase, uravuga yuko ubukonje ufite ubwoba yuko buri hafi kuza. Iya uwakugeza muri Suwede aho Didas Gasana ari? Dida muraho hakurya muri Suwede? Turakomeye bwana Jean Claude, akeneye mu Faransa nanjye ndacyakeneye mu Faransa. Ariko mu Suwede ho n'ibindi bindi, mu Faransa ho mumeze neza kabisa. Ya nibyo rwose, biriya bihugu byo mu majyaruguru y'u Burayi birakonja cyane ku buryo aba hano mu Faransa cyangwa mu Bubiligi mu Swisi nta wakwiha gutaka ngo avuge iby'ubukonje abwira abo mu majyaruguru y'u Burayi ba Didas. Ntabwo umuntu ashobora kubabwira iby'ubukonje bwaha baguseka bakikubita hasi. Ikaze rero nanone muri isanga ingingo ebyiri z'ubushize zigiye kuzuzwa niyo tugiye kuganiraho uyu munsi. Duhere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Celestin Nsengiyumva, ndagira ngo rero nkubaze
nyuma y'igihe kingana gutya imyaka n'imyaniko abanyarwanda banyotewe no kuba bagira ubuyobozi butuma bamererwa neza mu gihugu cyabo u Rwanda ni igihugu cyiza hari nk'abazungu bifuza ko bagira igihugu gifite ikirere cyiza n'ibihe byiza mu Rwanda ariko abanyarwanda nabo bararukunda kubera uko ruteye gutyo ikibazo kikaba ikimitegekere ikimiyoborere hashize imyaka myinshi hari nabasa nkaho bakuye ya maso reka bariho mpera Celestin Nsengiyumva hari abantu basa nkaho bakuye amaso kubera imyaka myinshi amaso yaraheze mu kirere bakibwira ko ari uguhebera iyo nawe ni kubyumva oya ntabwo ariko mbyumva yewe ntabwo nshobora gukura aya maso ntabwo byankundira turi kuri iki kibazo banza byaba byiza muri ibiganiro tugiye twibutsa abayobozi bacu uko byagendekeye abandi bayobozi bamaze ku butegetsi igihe kirekire cyane bakarenza za manda bari bemerewe twafata nka mu mwanya bavuga ati banza hari igihe bigeze kuvuga Tunisie umugabo witwa Zine Abidine Ben Ali yakuyeho le combattant supreme witwaga Bourguiba bavuga ati yarashaje mukuraho ntacyo mutwaye ariko Bourguiba we baramushima ngira ngo abanyatunize baramushima hari ibintu ngo yakoze by'ibikorwa cyane cyane uburezi ubuvuzi aha na infrastructure la Tunisie ni igihugu cyiza cyane gifite za infrastructure zitabwo bon mais Abidine Ben Ali yamukuyeho aragenda akora nk'ibyo yakoraga nawe yanga kuvaho barinda kumukorera ibyo bamukoreye twese tuzi umugabo banza yaraguye muri Arabie Saoudite muri Misiri naho uri ya General d'Aviation witwa Hosni Mubarak yagiyeho bamaze kwica Anwar El Sadat amaze kugeraho aragenda yigira nk'umwami nawe tuzi ukuntu yavuye ejo bundi abaturage baragumutse baragiye ahantu ngo hitwa Tahrir Square ariko ni akaga yuko umuntu witwaye nabi bamwita umwami kandi umwami ashobora no kuba umwami ariko akanayobora neza ni akaga kuko hari ibihugu bikiyoborwa n'abami kandi abaturage bamerewe neza ahandi navuga ni nko muri Burkina ndetse no muri Zaire perezida Mobutu yavuye amaze imyaka 32 bari abamukuyeho ntabwo twigeze tubona abantu bamuririra baravuze bati nagende kuko impamvu y'ibyo ngibyo yo abantu bavuga bati avuyeho nagende nuko baba bavuga bati impinduka nizo ziduha icyizere wenda ko imibereho yacu izagira ukuntu ihinduka tukaba twamererwa neza natwe mu gihugu cyacu ikibazo naho kiri buriya no mu Rwanda hari abantu uyu mugabo uriho buriya agiye wenda hari icyahinduka tukabona umugati abana bacu bakiga tukabasha guhumeka umuntu akavuga icyo ashaka buriya mu Rwanda hari abantu benshi babitekereza bati ahandi nakubwira mvuye muri Zaire mvuye no muri Burkina muri Sudani perezida wa Sudani yagiyeho muri 1989 akuyeho premier ministre Sadiq El Mahdi nawe ageze ku butegetsi ahamerera imizi uziko byabaye ngombwa ko yakuyeho n'abasirikare kandi nawe yari umusirikare ahandi rero ejo wundi ni muri Guine perezida wa Guine wari umaze kwiba manda ya gatatu yakuweho n'umusirikare yavanye muri Legion d'honneur y'abafaransa amuzana kugira ngo ayobore une force speciale yo kumurinda nibwo bamwikuriyeho ni ukuvuga rero ko icyo nshaka kugeraho ni uko nshaka kukumvisha ko hari igihe kigera no mu gisirikare abantu bakumva bararambiwe hagomba kugira igikorwa urugero naguha rundi ni nk'urugero rwo muri Ethiopia abasirikare bo muri Ethiopia igihe cy'umwami w'abami witwaga Haile Selassie abasirikare baho bitwaga l'armée impériale abajepe baho bitwaga la garde impériale ibintu byose byari impériale me hateye inzara yica abantu umwami yanga gusaba ibiryo asaba la communauté internationale ku fashanyo
abasirikare bageze baravuga bati no ntabwo twakomeza guserva umwami urimo gukorera abaturage ibi bintu ni umwami w'abanyetiyopiya ntabwo ari umwami gusa w'abasirikare no hari akantu kageraho kakabaho dans l'histoire des pays mu bihugu byose kakaba imbarutso nk'abamwana witwitse Atunis kakaba imbarutso y'impinduka kubera ko biba byaragaragaye ko nta yindi mpinduka ishoboka ntibyanyura mu matora ntibyanyura Perezida Kagame yaranabitubwiye ati izaca hehe ntawe izaca urumva hari buriya rero hari akayensenseri kazaba ibintu bigahinduka njye niko nkeka kandi rero muri iki gihe ubu hari niko nakubwiraga hari imirindi y'ibyenda kuba ibintu bigomba kuba ubu igihugu cyacu gisigaye kijya mu mitsi n'ibihugu by'ibihangange urakoze cyane Celestin Nsengiyumva ku rwose kuba uduhaye izo ngero zifatika kuko nari nkubaje n'ikibazo kitoroshye cyo kuvuga ngo ko hari abantu basa n'abakuye amaso utwereka wifashishije ingero yuko abantu badakwiye guheba kuko nge nakunze kubona abantu batanga urugero burya abakuru baba bafite ikintu navuga cy'ubushishozi ariko hari n'abantu ubona mu rubyiruko ubona bafite umutima n'imyemerere idasanzwe abantu bakunze gufata urugero kuri niyo mugabo Nyamihirwa singira ngo mwigeze mu mutega amatwi impamvu mukomojeho nuko abantu bakunze kumuvuga nawe akavuga ko igihugu gifite ibibazo ko abantu baba badakwiye kwitekereza aho baba bakwiye gutekereza icyo gihugu kigomba kuzakomeza kubaho yigeze kuvuga ngo ntabwo gupfa ari ikibazo yuko no mu mateka y'abanyarwanda gupfa bitari ikibazo ahubwo ko ikibazo cyari cyo kureba ibibazo abantu bagaheberayo kandi ahubwo ari bo bagomba kubikemura we rero rwose yumvaga umuziko yaburiwe irengero ariko ababisesengura bakabona ko yaba yaratswe ubuzima ariko we ibyo ngibyo ntibibonagamo ikibazo bivuga ngo abanyarwanda baricaga bakavuga bati ibi bigomba gukemuka naho twakwitanga hari n'abajya bavuga ngo haracyari kare sinzi niba mwarabumvise hari abantu bajya bavuga ngo haracyari kare ngo babona ngo ibintu ngo bizategereza imyaka 30 wowe Didas ubona ari imyumvire ari n'iki cyatuma abantu bava ku izima cyangwa banatera intambwe yo kugira ngo bavuge bati turashaka kubana neza ku nyungu za bose ibintu nibigende gutya Dida well en fait urabona nuko nakubwiye kare nivo cyangwa se revo igisuti ni nka tirani ni kwa kundi ni nawe wabisobanuye neza uvuga uti iyo abantu batemeye kuyoboka iyo batemeye kuyoboka ubwo baba bazi ubuzima bwabo bushobora kurangiriraho icyo rero ni igisuti exactly donc revo igisuti nuko nakubwiye kare iri proportional kuri determination y'umuturage kwihanga n'icyo gisuti ibyo ndi ikibazo mu kuvuza rero igisubizo n'abaturage igisubizo buri gisubizo kiri mu baturage kiri mu banyarwanda nta kundi donc igihe umunyarwanda abanyarwanda bazumva ko bahaze nta kindi basigaje bazifatiramo bazafata ibibazo by'igihugu mu ntoki zabo nk'uko uwo musore mu kanya niyo mugabo Nyamihirwa Gerard nk'ibyo ngibyo nyine yavugaga navuga ngo ikibazo ufite nko kubona abanyarwanda bari divided kuko kugira ngo umuhutu n'umututsi bazahuze hamwe bumve ko ikibazo bagisangiye mu Rwanda ubu ngubu ikibazo bakibone kumwe ntibikunda kubera ko ubuyobozi bwarabadividinze ubutegetsi bwarabadividinze bamwe babereka ko ari bo mukiza ko ari Yezu wabo ko ari mukiza wabo abandi babereka ko
ari bicibwa mu byukuri bakwiye kuba batariho mu byukuri bakabaye barahamwe baricibye bakoze ayo masede abiri y'abantu bari kugira ngo uzayahuza ikintu kimwe biragoye ariko nibo biro bigeraho bakumva ko bakabona ko ikibazo bafite ari kimwe ko bakabona ko igihugu bagisangiye bakabona ko ibibazo u Rwanda rufite bose bibagiraho ingaruka bakabona ko ntacyo bashigaje nibwo bazegzatinga nibwo bazakoresha ingufu zabo bazakoresha ingufu zabo kugira ngo bahindure ibintu naho nta kundi kundi iki ni ikintu umuntu akubwira abantu kuko nk'uko Kagame yavuze mu matora wapi nta matora ntibizamukuraho nta bantu bazamutera ngo intambara ngo bate intambara aturutse ahe ngo baze bamukure ko ni ibintu nabona ko bishoboka ikindi kintu gishoboka ni kudeta kudeta zirashoboka impamvu kudeta zishoboka ni uko hari igihe kigera ko bakabona abasirikare bakabona ko wa muntu barize wa muntu bakabona ko abari hejuru barimo kunyuriza imitsi yabo harya yo ntiyavuze kwitashoboka nayo agomba kuba yaravuze yuko batayishobora ikomereze gusa ariko buriya nicyo kintu atinye cyane niyo mpamvu ubona abasirikare babanekana buri gihe ashyira abasirikare imyanya ku buryo bagombana batazakorana ugasanga afashe abasirikare babiri azi ko bangana urunuka bafite ibyo bapfuye kuva kera akabashyira hamwe abo bantu ko ntakiri bazapanga mu gikundi agashyira umuntu ahantu akamushyiraho umwungirije wo kumunega ku buryo yahitamo ukuntu ashobora kureba igisirikare burimo baboneye ukundi ku buryo igihe kintu bazahuza bagira umugambi bakora bigoye cyane ntabwo bavuga ko bizahora gutya hari igihe kigera bakavuga bati abasirikare kuvuga bati ariko kuki uno muntu igihe twamutungiye twamurinda kuki ishwira ngo tubikwiriye impamvu mbere gutya ni uko uzareba n'amashyaka amashyaka ya revolusiyo amashyaka yaje kuri revolusiyo RFPR mu Rwanda NRM muri Uganda umaze imyaka ubu ngubu umunsi na gatandatu Frelimo muri Mozambique uzarebe muri Ethiopia Eritrea Cuba Nicaragua zino muvuma zino andi mashyaka yaje ari revolusiyonari ubutegetsi biragoye cyane birangoye cyane akenshi mu matora dushoka akenshi iyo habayeho shanjoma ituruka indani haba kudeta cyangwa se akagira kimwe na CCM imana bagize nuko bo hariho rotasiyo abayobozi bagenda bahinduka ariko muri Tanzania wiwe icyo rero nsuye ikibazo cyawe rero kiretse umunyarwanda icyo ubungubu wasaba ni uko Kagame yongera igisuti acyongera cyane ku buryo umunyarwanda ageraho kumva ko ntacyo asigaje ku buryo kumva no kubaho ntacyo bimuriye iriga keretse uraho umaze kurakara guma kurakara kugira ngo ugire ikintu ukora Kagame ni ukuntu bashobora kuvuga ati abana banyu ku mashyaka ariko dida ikintu uvuze kirakomeye ubaye uri nk'umujyanama we wowe wamubwira uti niba wamubwira uti oroshya n'utoroshya ugakomeza kubamerera nabi ahubwo nibwo bari bukuvaneho niko wowe wamugira inama absolutely uretse ko ntacyo byabimariye abanyarwanda yego ikomereze ntacyo uzanarebe buriya nta isi nta gihugu mu mateka y'isi nta gihugu kize kibaho gishingiye kuva kuri politiki yayo kuri force kuri kuvuza gisirikare keretse perezida Idi Amin wa Uganda niyo mpamvu ubona Kagame ajya abeshya akabakorera imihanda akabahaye amazi akabaha amashuri bezwe zimwe z'ibanze akavuga ati mutware ariko ibindi bintu bishobora gukora sitete ku butegetsi bwa ahubwo ntimugira ahubwo kirazira rero uko ukomeza gukanda buto niyo mpamvu ubona abana bagiye neza bavugaga mu kanya bajya bagaragaza ubona bagenda bazamuka bose niba bamara kuba ijana magana abiri magana atatu igihumbi kugira ngo azabashobora niba ari mu mihanda cyangwa se bagakora nk'ibyo bakoze muri Tunisia biragoye ariko birashoboka niba ari mu mihanda ntabwo uzafata bose ngo barasa
Urakoze Didas Gasana, urakoze rwose kuri ibyo bisobanuro Atanazi ndutiye igihe tugufite mu kiganiro nk'uku uri umu panafricaniste ndabizi yuko uri mu bantu bababazwa no kubona hatari no mu Rwanda gusa ahantu hose cyane cyane muri Afurika iyo ubonye imiyoborere mibi ndabizi ko biragushengura aba panafricaniste mumva muharanira yuko umugabane wa Afurika wakumva ko ushobora kumererwa neza abantu bashyize hamwe hakaba kuyobora mu nyungu za bene gihugu zose abantu ntibayobore mu nyungu zabo nk'abategetsi aba panafricaniste cyo kintu rwose iyo bigeze ku Rwanda noneho urashenguka wowe noneho niyo mpamvu nakubazaga nti ntabwo ari ugushenguka ngo wumve mbese uvanye amaso nawe wumva ubu ngubu hari nk'ikintu ubona cyari gikwiye gukorwa kugira ngo mbese abanyarwanda bagira igihugu bishimiye muzi ko bajya bakora hari imiryango mpuzamahanga ijya igaragaza uko mu bihugu hirya no hino bishimye ngira ngo biratubabaza iyo tubonye turi mu banyuma abanyarwanda murajya mubibona yuko u Rwanda ruza mu banyuma mwumva se mu bitababaje ngaho tubwire wowe ukuntu hari ikintu ubona rwose cyakorwa Atanazi ndutiye Je mbona cyakorwa yaba ndi siko muri FPL harimo abantu bifuza yuko ibintu byahinduka nabo ariko kubera gutinya ntacyo bashobora gukora ariko bareba uko abaturage bameze muri iki gihe ukuntu contestation zabo ukuntu abajournaliste bameze muri iki gihe nyiri kiriya kintu nicyo kintu kizatuma abantu bagenda baba benshi batinyuka bavuga nahoze mvuga mu kandi byerekeye n'abaturage baba bakangondo ejo buri numvise umwe avuga banze kuduha amafaranga hanye n'ibintu batubariye none ubu ngubu narashinganyishije navuze ngo nihagira umuntu ujya kugira icyo akora mu butaka bwanjye nzahamusiga cyangwa hansi urumva abantu batangiye kuvuga batyo arabivuga imbere ye ya kuri kamera nk'uku ni ukuvuga ko si we wenyine kandi ni benshi bagitekereza batyo mukandi twavuga ko hazaba imbarutso izaturuka mu baturage bashobore kuba bagira ikintu gikorwa icyo gihe kizabaha ingufu mu bantu wenda bari nimwe muri FPL bakeya bashaka wenda no mu gisirikare ntibazababwira ngo bajye kubarasa bamwe nabo ntibabona abaturage batangiye guhaguruka bamwe bashobora kuvuga bati kute ntabwo dushobora kujya kurasa abaturage tuba tugiye kuri kote yabo nibyo byabaye muri Sudani twavugaga Celeste yavugaga mu kanya abaturage n'abasirikari barasepatije bakoraho bavanaho ubutegetsi bwari buriho n'i Rwanda nta muntu uzaturuka hanze ngo aje kuvanaho ubutegetsi je pense pas ariko ni ndani kandi biragaragara ko abantu batangiye gutinyuka baratinyutse baravuga ari mu bajournaliste ari mu baturage urumva koko hariho ikintu ya mbere yuko njya kuri Celestine ngiyumva Atanazi ndutiye waruvuze uti abanyarwanda nibafata ibintu mu ntoki zabo bumve ko bashobora bo ubwabo bafite uruhare rukomeye kandi rwiza mu kugira ngo bagire igihugu babanamo bakishimiye
babayeho neza na didasigasa nigeze kubikomoza havuga ati abanyarwanda bafite ubushobozi n'uburenganzira bwo gufata ibintu bya muntu ariko aya mahanga yo urabona nta kintu ari guhindura nayo mu bijyanye n'imyumvire se urabona yo adashobora kuba yagira n'uruhare muri icyo kintu cyo guhindura ibintu no kuvana abantu kwizima ntacyo ubona hari umwambasade w'ububiri watangiye kwandika deja avuga ibyo ati twarihangana ibintu byinshi ariko ibingibi ntabwo aho bigeze ubungubu ntabwo nshobora kubyihanganira nyuma ya saa sita numvaga ibintu byaberaga ntuze Montpellier les jeunes africains mbere bayitaga ntuza réunion France-Afrique ariko babihinduye bayise Afrique France ce qui est déjà quelque chose numvise ukuntu aba jeune babwiraga Macron ibyo bifuza bigomba kuba muri Afurika ibyo bintu rero abasore iyo batangiye kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo kandi Macron niwe wabitumiriye ariko ibintu bamubwiraga bamubwiraga nk'abapanafricaniste wabonaga basa n'abapanafricaniste completement bamubwiye bati ntitugishaka ntabwo ntibavuze wenda les états unis d'afrique ariko bavuze ibintu ntitugishaka les bases militaires ntitugishaka ko mwintervena mu dare za interior yo muri afurika ntabwo tugishaka ko ufasha se dictateur na za mfashanyo zidakemura ibibazo burundu ko ari ubuhenda abantu oya nta nubwo tugishaka ko muvuga ngo nifatanye ni cooperation dufite ibintu iwacu muraza mukabifata mukabyiha bavuze ibyerekeye kuri sefa donc ibyo bintu byose ni ibyerekana ko ni mentalite zatangiye guhinduka abaperezida babyumvise bagomba kubatitira b'abanyafurika nkubakobwa ati aba basore ntabwo tuzabava imbere donc rero urumva ibintu mu rwanda naho rero nuko nguko abantu baratinyuka basigaye batinyuka donc ni ukuvuga yuko ibintu biri hafi guhinduka ya urakoze cyane Athanase Ndutiye Celestin Nsengiyumva mu kanya rwose wigeze gukomoza ku kintu cy'uko wowe ubona abantu badakwiye gukura y'amaso nubwo guhindura ibintu bisa n'ibyashinze imizi atari ikintu cyoroshye ariko hari uko byashoboka kwigiramo n'icyizere ubwabyo ni ikintu gikomeye ariko ngira ngo wenda hari akandi kabanga ushaka kwibira abadukurikiye kugira ngo bamenye ko hari abantu bahoze bitwa ba Kadafi abantu bavuga yuko hari n'ibikorwa byiza yakoreraga abaturage be amazi umuriro n'ibindi kubakira neza kuba bashobora kugira ibintu bibatunga bihagije ariko ntabwo ibintu byose byari shyashya none nagira ngo utubwire rero ndumvikana na Didasi na Athanase ku rufunguzo rw'ikibazo cyacu ruri ari twe turufite mu gihugu cyacu mu Rwanda abanyarwanda ko aribo bafite urufunguzo rwa biriya gazo ariko ndagira ngo be kwibagirwa ko mu myaka mirongo ishize ntabwo byigeze bishobora ko ubutegetsi bwahinduka haba mu Rwanda cyangwa i Congo cyangwa ndetse n'i Bugande mpatse ibihugu atabigize mu ruhare kubera ko turimo kuvuga mu by'u Rwanda muri 1994 ubutegetsi buhinduka ntabwo inkotanyi zashoboraga kubyikorera zonyine byabaye ngombwa ko zigira ini cooperation nk'uko Athanase abivuga ini cooperation iturutse hanze kandi très puissante ubutegetsi ntibashobora guhinduka muri Zaire ngo Mobutu ahunge Grand Maréchal ahunge
bari abantu bamukuyeho nta bufasha bubonetse buturutse hanze kandi ubufasha butashobora gutuma Mobutu atagenda icyo kintu ntabwo tugomba kubyibagirwa cyokora ni ngombwa ko abanyarwanda berekana ko barambiwe ko kwihangana kwabo kwageze ku musozo nicyo kintu gishobora gutera abampatsi bihugu nabo ubushake bwo kuba babaha un coup d'accélérateur abanyarwanda bagomba kwerekana ko hari raro bol bakavuga bati hano bakunda kuvuga ngo enough is enough ese nyine duhereye nk'aho ngaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ijisho igihugu cy'igihanganye nk'icyo ngicyo cyarebeshaga FPR inkotanyi kuko niyo iri ku butegetsi niyo iri ku isonga ry'ubwo butegetsi ijisho barebeshaga muri za 1994 niryo jisho muri mwaka wa 2021 cyangwa ibyo mbivugiye ko uziko ba hari umubano ugenda ukagera no mu rwego rwa gisirikare uziko gisirikare cyasinyanya amasezerano akomeye cyane n'ubutegetsi bw'u Rwanda bwo kushyiraho icyicaro rwose gikomeye cyane bakigira yuko bashatse bakava yuko bashatse bakinjiza ibyo bashatse hagira n'ugira waho hotera ntabibazwe n'igihugu cy'u Rwanda kazajya kubibazwa muri Amerika niba zanabibazwa icyo gico si cyerekana yuko ku kwegera ubwo butegetsi bashobora gushinga imizi uretse ko hari n'ababibona mu bundi buryo ubibona ute cyane cyane ariko nanone nibyo muri icyo gihugu ko babona buriya butegetsi muri kino gihugu ntabwo bakireba na n'ubutegetsi bw'inkotanyi nka mbere kuko mbere bari hari icyo bari babakeneyeho ku birebana na Zaire Congo ubu rero abasirikare b'abanyamerika bageze no muri Congo bigireyo ubu bariyo ubu tuvugana hari abasirikare b'abanyamerika bitwa ngo les forces spéciales bari muri province du Kivu nord et sud Kivu ibyo byaba bikubwira ko birimo nk'ubutumwa boherereza Kigali leta y'i Kigali ko ibyo babakoreraga ubu bashobora kubyikorera ni nk'ubutumwa buteruye ariko nizeye ko abanyakigali babubona bakabisoma noir sur blanc nicyo ubwo butumwa buvuga ko ibyo bashaka ko babakorera muri Kivu ubu bashobora kubyikorera hari ikindi mperutse kubaza umwe mu batumirwa benshi mwadukurikiye bazi icyo mu gifaransa bita cheval de Troie niko kwa kundi mbese umuntu ashobora ariko mu kinyarwanda nta mugano ujya kumera nk'ukora aho mbese umuntu ashobora kuba yakwereka isura y'ikintu kigiye kugufasha ahubwo ari ikigiye kuguhenura nabibajije ku bijyanye na kiriya gisirikare cya Amerika gishinga imizi mu Rwanda cyo mu gihe hari uwakibona nk'icyatuma ubutegetsi buriho butengamara hari n'abandi bakibona nk'uko gishobora no kubuhindura igihe cyashakira cyose gishobora no kubigiramo uruhare mu buryo ubuntu igihe cyashakira cyose sinzi hari icyo wabivugaho wowe w'umunyamerika w'umunyarwanda nta kuntu byahinduka bariya abantu batabyemeye bariya abantu bagomba kubigiramo uruhare uzi ko no kugira ngo Jean-Claude uzi par exemple nk'uko igihe cyo kurasa indege ya Perezida Habyarimana bariya abantu ntabwo bashobora kubyikorera bonyine bari bakeneye ibikoresho bibabwira bati ya ndege ni iriya kuko uzi ko hari nijoro bari bakeneye ibintu bitanga infrarouge kandi bari bakeneye na communication sécurisée uzi ko muri kiriya gihe mu gihe cy'intambara abasirikare b'abafare bumvaga communication z'inkotanyi inkotanyi nazo zikumva communication zabo ibyo kurasa iriya ndege nta n'umwe wabyumvise donc nuko bari abantu bafite uruhare rukomeye me ikigaragara nuko basa n'abarambiwe nabo kubera ko iriya leta imaze imyaka 27 ikaba itarigeze ikora ibikorwa byo kugira ngo abaturage bayikunde kubera ko bari
bafite ikizere cy'uko bashyigikiwe bahagarikiwe ni ngo bagomba kuvoma uko bashatse ikindi nuko abanyamerika n'abandi bazungu nabo ngabo biburayi badashobora kwihangana nki ubutegetsi budaha abaturage ubutabera bukurikije amategeko uzi ko muri iminsi ishize hari imanza zabaye zitakurikije amategeko urubanza rwa Rusesi bagina urubanza rwa Idamange ndetse ne mu rubanza rw'uyu mugabo uyu wahoze yigisha muri Ecole de Journalisme na Dr Kayumba hari imanza nyinshi baca ubona zidakurikije amategeko ibyo rero bituma abaturage bavuga bati nta butabera dufite muri leta batangaje abantu rw'umugabo witwa Uraye Neza Gerard urubanza rwa Uraye Neza narwo rwatangaje abantu ari rero kigera abaturage bakavuga bati rero ubutegetsi ntabwo izo ni ingero ntagari kuvuga izo ni ingero abantu batanga ntabwo ingero ni nyinshi ingero ni nyinshi cyane kuburyo rero bari abantu leta yoye igihugu cyacu yararambiranye nk'uko atanaze yahoze abivuga na Gasana ubu hasigaye imbarutso kiba metro ambrali ibintu byose ugasanga ikibabaje ni uko iyi myaka 27 yose ishize abategetsi bacu batumva ko kuyobora neza byagirira abaturage bayoboye akamaro bikabagirira akamaro nabo ubwabo n'imiryango yabo kubera ko hari abantu bamaze iminsi babivuga nk'uru kubona abana ba Perezida Habyarimana bari hanze bose hano muri mu Rwanda ibyo bintu Kagame ntabwo yabyifuza ko nawe abana be umunsi yavuyeho bazajya kwangara hanze igituma atabyumva n'ikindi ntumva ntabwo nyumva rwose me ibi biganiro wenda hari ababyumva hari ikirari bakwiye kujya bavuga bati bari abantu ibintu bavuga ni ibintu bifite ishingiro ngeze gukomoza ku kintu cyuko abantu badakoresheje ubushishozi n'ubwenge Imana yabahaye ngo bakemure ibintu neza hashobora kuba kaga ibyo ni ibintu byo kwirinda kuko kugira ngo hagire izindi nzira karengane zagwa mu bintu nk'ibyo ntabwo bikwiye abantu bazi ubwenge abantu bashobora kuba hari icyo bigiye mu mateka nk'ubu ngubu bitekereje uretse n'inzira karengane z'abaturage n'abasirikare baguye ku rugamba bumva ko bari kwitangira icyo baharanira ntibagira ingano nabo ubwabo uzasanga hari imiryango yohereje nk'abana mu gisirikare nk'abana nka batanu cyangwa barenga bose bakaba batanga ubuzima bwabo none uyu munsi bikaba nta n'icyo byakemuye icyo ni ikintu ariko gishobora no gushengura umutima kuko abantu bavuga bati nigeze gutukomoza kuri ba niyo mugabo Nyamihirwa Gerard we yavugaga ati ntabwo we yumvaga yuko gupfa kuri we atari ikibazo mu gihe nibura byatuma hari ikibazo bikemura urumva ariko umuntu nk'uwo ngo utekereza gutyo ko abafite umutima uwo ngo niwe patriote rwose iyo bavuze ngo umuntu ukunda igihugu we yavugaga ati njyewe Nyamihirwa niyo mugabo yabivugiye kuri mu biganiro kuri byanyuze kuri ku mashene yo mu Rwanda harimo na televiziyo y'u Rwanda arabivuga mu kiganiro yicaranye na Kizito avuga ko gupfa kuri we ntabwo icyo ngicyo ari ikibazo ahubwo ikibazo ni ukubona hariho ibibazo bidakemurwa kandi bibangamiye abenegihugu none Dida akajambo usigaranye ku mutima nk'icyo kintu nari nkomojeho cyo kubona abantu hari abatanze ubuzima bwabo nubwo hari n'ababwatse kuri tari bikwiye ariko none hari n'abitanze bemera kutanga ubugingo bwabo ariko murebe uyu munsi abanyarwanda bari hirya no hino ku isi bahungiyeyo atari uko banze igihugu cyabo abari imbere mu gihugu cyane cyane nk'abari ku butegetsi kuki batareka kwihenda kuko ni ukwihenda kwibwira ko watengamara hari abanyarwanda babayeho nabi Dida dusoza niwe tujya gusorezaho ibindi twazagaruka tukazongera tukabireba ikindi gihe
urakoze cyane Jean Claude erega kugira iyo uri mu gihugu imbere hari ukureba hari ukuba uri mu gihugu imbere ukakibona ukirimo ukabona ibibazo gifite ukirimo hari no gufata igihugu ukagira imbere yawe ukakireba utakirimo ukakireba utakirimo ugafata ubundi u Rwanda ruri imbere yajyangana ndarureba ruri imbere yajyahanganye si rurimo uzabona ibintu bitandukanye ufata u Rwanda ukakira imbere yawe ukarureba utarurimo n'umuntu urureba arurimo uzayereka ibintu bitandukanye impamvu uvuze ni iyi ngiyi wowe ibintu utarimo gutekereza ntabwo ariko bariya abantu bari mu Rwanda babibona donc ubu barumva ko bageze iyo bajya cyane ndavuga nyine abayobozi abayobozi kagame n'abagenzi urumva ko bageze iyo bajya ntabwo batekereza avenir yawe cyangwa se umwana wawe kugira ngo batekereze sindishima kuba batekereza ariko ntabwo batekereza kuko ibyo batekereza bakabivuga uti Wa e asubira mu magambo bya Imana yavuze kandi akaza kuvana kuri service ko mbere kubategetse yavuze ngo biturutse mu zihe nzira se ibingibi mu mazi se mu kirere se mu kintu matora se arenze uko abyirwa n'ibyo nabyo bivuze Kadafi yarabivuze Yemen yarabivuze bavuga se yarabivuze Mobutu yarabivuze bahisungu amateka atakwigisha rero iyo utigire ku mateka ufite ikibazo absolutely warashishoje ubona ko hari ikibazo kwisonga ry'igihugu ikibazo ukivugaho ariko utabona werekana n'umuti nagira ngo aho hantu tutatsoza mpibagiwe umuti watanze usangiza abantu se wo haraba niba hari icyo wavugaho gatoya rwose kuko niho nicyo cyatuzanye uyu munsi umuti kuko ni umuti twagira ngo turebe tumugaragaze yuko bishoboka gushyira ibintu mu buryo amahoro agahinda abanyarwanda bakabana neza uwo muti dida biragoye cyane bwana Jean Claude actually mukanya mbira ngo ngo irengere giye telefone irimo yereka ko batri yange giye kurangira ibiri kugore cyane gusina gore cyane uko twize imana ukuntu imana yabonekeye Saul agahinduka Paul imana ikazabonekera kagabe mu nzozi ze agahinduka amakosa twavuze yose kuba ari paranoid kuba yikeka ko yumva amabwire ibyo nabivuzeho kuba imana yabubonekera ikamukuramo ikintu cyo kumva ko icyo ashaka aricyo kigomba gukorwa kubaha abandi bantu kumvikiriza by'abandi bantu kumenya ko u Rwanda turusangiye twese ufite shiyazi zawe n'izanjye nize n'iz'umwana zirangana kuba atabyumva kumva ko u Rwanda ari akarima ke n'ikibazo kumva ko amaraso imana imurekeka kumva ko uko yifuriza umwana uwe kugira ngo agire amahoro aheke abyare hungu na kobwa aheke nawe nimeje udafashe muze kureba umuntu akigurikira buriya nsigaza ko Rwigane akabaye yakwishima kuzatera umunsi kure kuriya none se ibyishimo umwana guha umuzwa wagwaye kuki wumva utabyifuza undi mugabo nkawe Rwigara cyangwa se Kregera cyangwa se kuva ibyo bisaba compassion bisaba humanity bisaba empathy bisaba humanity kuba human being n'ubumuntu n'ubumuntu reka nkomeze ukuri keretse imana imubonekeye kabisa ikamuhindura umutima mbese nta bakamukorosa ngira bakamuhindura bakamuhindura umutima mperutse kumva umuntu w'umupadiri yigisha avuga ko nta muntu utahinduka umuntu wese ko ashobora guhinduka kandi agahinduka mu buryo bwiza nicyo ngicyo numva uri kuvuga uti yuko Saul ashobora kuba Paul nk'uko bibiliya ibivuga nicyo ngicyo numvise uvuga mu kanya c'est possible ariko biragoye wese ngiye urumva ibyo bibiliya ni byo byanyaka ngahe ntabwo nzi ukuri kwabyo ariko niba bishoboka
Imana ibonekera abantu kabisa bayikabihindura survive nabyishimira ariko vraiment kandi imiterere ye niwoze wacu imiterere ariko biratubabaza n'ubwo natuzo gukitse twinenga biratubabaza burya biratubabaza kuko twese iyo twatsutse tuzi muzo twabaye twatwaye mu ntungiro tuzi turazi uko twabaye uko twabaye ntatuzi ukuntu yabayeho iyo ugeze aho wakavuga uti rero noneho tanzamura ibintu noneho nefite ku bintu byakongera none tukabona none ubaye nka kwa kundi abantu barakugira icyizere bagagusapote bakagira bate imitreyo iyo ako gahinda iyo deception kuba ntabwo bingana nk'ibintu birababaza keretse Imana ibonekeye n'ubundi turajya habigana muri tabikazi turajya bicyane ya urakoze cyane Didas Gasana ibitekerezo utanze muri iki kiganiro tukaba twaganiraga wowe usanzwe utuye mu gihugu cya Sweden mu majyaruguru y'Uburayi wakoze cyane nawe Athanase Ndutiye twaganiraga uri Dijon mu majyepfo y'Iburasirazuba bw'Ubufaransa Celestin Nsengiyumva nawe turagushimiye wakoze rwose ibitekerezo watanze biri mu bunararibonye ndetse n'inama wowe ukaba utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukaba muri byinshi wanibukije uvuga uti nta gukura y'amaso abantu bagomba kugira icyo cyizere kandi no guharanira no kuva ko buri wese yagira uruhare rwiza kugira ngo u Rwanda rutaba rwiza mu miterere y'imisozi n'ibibaya n'amazi n'imigezi n'ibiyaga gusa ahubwo rube rwiza kubera yuko abanyarwanda barubanyemo neza babikesha ubuyobozi bwiza twizere ko rwose ibyo bizagerwaho mu gihe tutarambiranye batumirwa bacu mwakoze ibyo bitekerezo byiza n'inama turashimira cyane abakurikiye kino kiganiro nk'uko duhora tubibabwira uwo ari we wese yaza hano kuri bibiri agasangiza abandi ibitekerezo yagira icyo byungura ibihe byiza kuri mwese naho ubutaha Thank you.